Ikigambiriwe mbere na mbere si ugutsinda, ahubwo ni ukugira ngo dusabane, duteze imbere umuco wo kwidagadura, kubera ko nabyo birakenewe. Murakoze, ndabashimiye. Araje, araje daya 15. Mwatubera abavugizi, ubwo butumwa mwabugeza ku batari aha ngaha, kugira ngo iyo miryango, abo bana batanditse, iyo miryango itarasezeranye, abadafite irangamuntu, n'ibindi bibazo nk'ibyo ngibyo bishingiye ku irangamimerere, mugende babafashe, bityo nabyo bizabashe gukemuka. Turi kandi no mu cyumweru kizatangira ku itariki ya 13, icyumweru cyahariwe urubyiruko n'ibikorwa bitandukanye bizakorwa muri icyo cyumweru. Nabyo turasaba ngo ibyo bikorwa, urubyiruko aho ruri hirya no hino mu karere kacu, muzabyitabire, muzabyitabire, kubera ko birakenewe. Ni byiza ko yaba urubyiruko rw'abakorerabushake n'urubyiruko muri rusange mubyitabire, bityo namwe mutange umuganda wanyu ku gihugu, bityo mwe kwigunga, kandi munashishikarizwa ariko by'umwihariko no kwitabira imikino nk'iyi ngiyi. Mwitabire urugerero nk'urubyiruko ruri mu kiruhuko. Izo gahunda z'urubyiruko mu biruhuko muzitabire, kubera ko ni mwebwe zashyiriweho, bityo tugire urubyiruko rutekereza neza. Gahunda y'imikino ikomeje, kuko izasozanya n'uku kwezi kwa munani, ariko noneho inakurikirwe n'imikino izaba mu rwego rwo kwitegura igikorwa cyo kwita amazina abana b'ingagi. Amakipe agiye gukina, reka nyifurize gutsinda, yose ni ayacu, ariko si n'umukino. Ikigambiriwe mbere na mbere si ugutsinda, ahubwo ni ukugira ngo dusabane, duteze imbere umuco wo kwidagadura, kubera ko nabyo birakenewe. Ibi byose, uyu munezero, imiyoborere myiza, iterambere, kwiga neza, guhinga tukeza, ibi byose ni uko dufite umutekano. Bivuze yuko umutekano ni inkingi ya mwamba muri gahunda zose z'umuturage. Kugira ngo tugere ku mutekano, ni uruhare rwa buri wese wicaye aha, yaba umuto, yaba umukuru, yaba mu nzego z'umutekano, yaba umuturage. Ari nayo mpamvu usaba yuko buri wese iyo nkingi ya mwamba yo kugira umutekano usesuye, umudendezo mu baturage usesuye, buri wese abigire ibye. Aha rero muri uyu murenge wa Gataraga na Busogo, cyane cyane ko mvuge Gataraga, umutekano rwose urahari pe, nk'uko mu gihugu hose umutekano uhari, ariko hari umudendezo muke w'abaturage kubera ibiyobyabwenge, inzoga z'inkorano. Hariya ngo bazita gute? Izo bita nzogejo, hari izo bita muhanyina, hari izo bita ngo? Eh? Hari izo bita mumanurajipo, hari izo bita muriture. Buri wese agiye gusuhuza mugenzi we, amukore mu kiganza, narangiza amubwire ngo kugira ngo ugire, nawe umubwire ngo ndakaguhorana. Gira ngo ugire, ndakaguhorana. Uyu munsi twagize ibirori. Uriya mudingi nashyiremo weko weko, zamura mwa. Weko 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 weko. Vayo. Weko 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 weko. Weko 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 weko. Reka turebe ikona ese iraza kubyara amatunda. Acha tuangalie kama kwaja kona anaingia gucenga hii kona. Reka turebe, reka turebe, bagomba kwitonda mu by'ukuri. Avaniwe umusanze ku mutwe nawe, attention, barashaka kwitonda, ariko barabikora. Ese iraza kubyara amatunda? Acha tuangalie kama kwaja kona anaingia kuchonga hii. Sasa kitende kwa makuramo ariko kwa Maria. Haya, reka turi hano abanyamusanze barapura muremure hariya nindo hari namba 18 Dusabimana kurakuramo gonga n'umutwe ukuramo tena. Attention, Musanze, passe ganapa hariya bano spectacle mu nasimbuka hariya. Reka turebe cya Musanze ko kitagemo hehe, ariko tugiye kuwukuramo. Ubona ko umupira rwose urimo uraryoha, ugiye kurangira. Attention, hariya muri bangahe? Gonga n'umutwe ukuramo, passe areba bihera, ariko baratabara hano. Haya, unaona ni ukujya imbere, bajya imbere. Mwamuzi anasema wewe mchezaji umekwisha otea, akiteka ngaho rwose. Wewe mchezaji umekwisha otea, akiteka ngaho rwose. Yabikoze neza, yabikoze neza. Arakoze Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'Umurenge wa Busogo ndetse na Gataraga, nyakubahwa umuyobozi w'umuryango wa RPF mu karere kacu ka Musanze, mwatubereye umushyitsi muri ino mikino, nyakubahwa umuyobozi wa polisi mu karere kacu ka Musanze, abayobozi batandukanye muri hano, rubyiruko, baturage ba Busogo na Gataraga, mugire amahoro. Reka tubanze tubashimire uburyo mwitabiriye ino mikino, imikino kandi gikomeje, aho turangije match imwe yahuje urubyiruko rwa Gataraga ndetse na Busogo. Mu kanya, nk'uko mwabibwiwe, hakaba hagiye gukurikiraho umukino n'ubundi w'umupira w'amaguru ugiye guhuza abari n'abategarugori ku rwego rw'akarere ndetse n'abari n'abategarugori bo muri iyo mirenge yombi, hagakurikiraho ndetse n'umukino w'abagabo. Reka rero tubashimire mbere na mbere ko mwitabiriye muri benshi, muje kwihera ijisho ino mikino myiza, imikino ituma urubyiruko rutigunga muri iki gihe cy'ibiruhuko bikuru, ariko ukaba n'umwanya mwiza tugarukaho tugira bimwe tubakangurira muri gahunda za leta. Icya mbere akaba ari umwanya mwiza wo kwidagadura ku rubyiruko, ariko noneho tukanabaha n'ubutumwa bubakangurira by'umwihariko urubyiruko kwirinda ibiyobyabwenge, cyane ko twabonye igihe gitandukanye ingaruka bifite kuri rwo ku bakuze kandi n'urubyiruko muri rusange. Natwe tukagaruka kubakangurira ku kwirinda ubusinzi, kuko nabyo birimo byangiza urubyiruko ndetse bikabangamira n'imibereho myiza y'abaturage. Turabasaba rero aho muri aha ngaha ndetse n'abandi mwasigaye hirya no hino mu miryango kwirinda ubusinzi by'umwihariko, ndetse no mukanirinda n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge bitandukanye, yaba inzoga z'inkorano. Twamaze kubona ko nazo uyu munsi ziri mu rwego rw'ibiyobyabwenge, kubera ko uwazinyoye ntabwo aba akibasha kwikontorora, bikamushora mu bikorwa bitandukanye by'ubugizi bwa nabi. Turabasaba rero kugira ngo mwirinde gukoresha ibiyobyabwenge, ariko noneho munirinde ubusinzi. Abashobora kuyinywa munywe gakeya, bityo muzigame, ahubwo mutahe kare. Mu tugari dutandukanye, muzirikane ko ari n'umwanya wo gusubira mu masomo yanyu kugira ngo muzasubire ku ishuri mufite icyo mwiyunguye mu masomo yanyu. By'umwihariko. Twatangiye icyumweru cy'irangamimerere. Hari benshi mu rubyiruko mudafite amarangamuntu cyangwa se n'ibindi byangombwa byanyu bituzuye cyangwa se mudafite. Turabakangurira kugana inzego z'ibanze, cyane cyane umurenge, kugira ngo murebe abadafite badafite amarangamuntu, namwe babashe kubafasha nayo muzasubire ku ishuri muyafite. Hari n'ibindi byangombwa, kwandikisha abana batanditse. Turazi ko hari abana, imiryango ifite abana batanditse. Turabasaba kugira ngo mudufashe abo bana bavutse ariko bakaba batari biyandikisha, bajye nabo mugane imirenge kugira ngo nabo babafashe kubandika muri iki cyumweru cyahariwe irangamimerere. Hari kandi n'imiryango ibana itarasezeranye. Ni umwanya mwiza wo kugira ngo namwe mugane ubuyobozi bw'umurenge bubandike, noneho gahunda yo kubasezeranya nayo inozwe. Turasaba rero ko mwe muri aha ngaha n'aba mwajya mwaba mwatubera abavugizi, ubwo butumwa mwabugeza ku batari aha ngaha, kugira ngo iyo miryango, abo bana batanditse, iyo miryango itarasezeranye, abadafite irangamuntu n'ibindi bibazo nk'ibyo ngibyo bishingiye ku irangamimerere, mugende babafashe, bityo nabyo bizabashe gukemuka. Turi kandi no mu cyumweru kizatangira ku itariki ya 13, icyumweru cyahariwe urubyiruko n'ibikorwa bitandukanye bizakorwa muri icyo cyumweru. Nabyo turasaba ngo ibyo bikorwa urubyiruko aho ruri hirya no hino mu karere kacu muzabyitabire, kubera ko birakenewe. Ni byiza ko yaba urubyiruko rw'abakorerabushake na urubyiruko muri rusange mubyitabire, bityo namwe mutange umuganda wanyu ku gihugu, bityo mwe kwigunga, kandi munashishikarizwa ariko by'umwihariko no kwitabira imikino nk'iyi ngiyi. Reka rero natwaye umwanya, tubasabe ngo no hirya no hino urugerero muriho mu tugari dutandukanye mu rwitabire, mwitabire urugerero nk'urubyiruko ruri mu kiruhuko. Izo gahunda z'urubyiruko mu biruhuko muzitabire, kubera ko ni mwebwe zashyiriweho, bityo tugire urubyiruko rutekereza neza, tugire urubyiruko rukura neza kubera ko rwitabira imikino ngororamubiri, tugire urubyiruko kandi rusigasiye umuco nyarwanda, rugendera ku ndangagaciro n'umuco nyarwanda, kubera ko mwagize umwanya nk'uwo nguwo wo kubihugurwamo, wo guhabwa amasomo nk'ayo ngayo. Turabasaba rero ko mukomeza kubyitabira, iyi gahunda mukayitabira y'urubyiruko mu biruhuko, kugira ngo n'ubundi bizabafashe. Reka rero dusabe kandi dukurikirane imikino ikurikira ntabarambiye. Mukomeze kandi ino ni gahunda y'imikino ikomeje, kuko izasozanya n'uku kwezi kwa munani, ariko noneho inakurikirwe n'imikino izaba mu rwego rwo kwitegura igikorwa cyo kwita amazina abana b'ingagi, igikorwa kizaba ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa cyenda, igikorwa nacyo tubakangurira. Hari imikino rero n'ibikorwa bitandukanye byateguriwe muri icyo cyumweru, nayo turabasaba ngo muzayitabire. Hari izahuza akarere ka Rubavu na Nyabihu, n'izahuza akarere ka Musanze na Burera. Akarere kazatsinda muri utwo twombi tukazahurira ku mukino wa finale, ndetse n'indi mikino izahuza ubuyobozi bw'akarere ndetse n'ubuyobozi bwa RDB cyangwa se Ikigo cy'Igihugu cy'Iterambere. Iyo yose turabakangurira kugira ngo iyo mikino muzayitabire, bityo dukomeze kwishima, tunateza imbere kandi ubukerarugendo. Reka rero tubasabe kurushaho kugira imyitwarire ikwiriye, imyitwarire iranga umunyarwanda wa nyawe, imyitwarire kandi ituma koko dusigasira ibyo twagezeho. kandi duharanira no kubyongera. Mbashimire rero, mbifurize amakipe agiye gukina, reka nyifurize gutsinda yose, ni ayacu. Ariko si n'umukino, ikigambiriwe mbere na mbere si ugutsinda, ahubwo ni ukugira ngo dusabane, duteze imbere umuco wo kwidagadura, kubera ko nabyo birakenewe. Murakoze, ndabashimiye. Kugira amahoro. Buri wese agiye gusuhuza mugenzi we, amukore mu kiganza, narangiza amubwire ngo gira ngo ugire, nawe umubwire ngo ndakaguhorana. Gira ngo ugire, ndakaguhorana. Hanyuma rero uyu munsi twagize ibirori, sibyo? Uriya mudigi nashyiremo weko, ndabwira abantu bazayigire nka batatu gusa. Zamura mwa abatagiye mu kibuga nabo baje kutwereka imbyino hano. Weko, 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 Vayo. weko, weko, weko. Vayo, vayo, vayo. Weko, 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 weko. Weko, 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 weko. Indasi, sobanura. Indasi. Wewe, shyiramo umusaza hano. Udashyiramo indasi. Ndahagije. Nyakubahwa Meya, nyuma y'imikino y'urubyiruko, abagore ndetse n'abagabo, hari na message yo mwari mwatanze, ariko hari abantu bageze hano batashoboye kuyikurikirana, bamwe bari bari mu bice bitandukanye, ariko mwakongera mukaza mukatuganiriza kugira ngo hari n'amazi yo kunywa n'ikigori kugira ngo tuze no gusabana. Nyakubahwa Meya, tubahe ikaze. Nyakubahwa Meya, mubahe amashyi menshi. Abakoze, Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'Umurenge wa Busogo, dushimira kandi n'Umurenge wa Gataraga bafatanije gutegura gahunda y'uyu munsi. Nyakubahwa Umuyobozi w'Ingabo mu karere kacu, Reserve Force mu karere kacu ka Musanze, Nyakubahwa Umuyobozi wa Polisi, Nyakubahwa Visi Meya, abayobozi batandukanye muri hano, urubyiruko, abajene, abaturage ba Busogo ndetse na Gataraga, mugire amahoro. Reka mureke maze mbashimire ku mikino myiza kandi yitabiriwe, aho kandi ishojwe n'umukino w'abakuze. Mwabonye ko wagenze neza. Munyemerere rero abakinnyi bose n'abatoza namwe abafana tubahe amashyi. Nk'uko nari nabigarutseho mu kanya kashize, iyi ni imikino yateguriwe abaturage mu rwego rwo kugira ngo dususuruke, ariko by'umwihariko no mu gihe urubyiruko ruri mu biruhuko. Ni byiza rero ko tugira umwanya nk'uyu nguyu tukidagadura, ari abato, urubyiruko ndetse n'abakuze, bityo tukanarwanya n'umuze. Si byo se? Siporo se ntabwo muzi ko ari idufasha kurwanya umuze ndetse no kwirinda indwara nyinshi? Reka twishime ko mwayitabiriye, ariko noneho ni umwanya wo kugaruka kuri gahunda zimwe na zimwe cyangwa se kubakangurira kugira ibyo tuzirikana nk'uko twari twabivuzeho mu kanya kashize, ni no kubakangurira kwirinda ubusinzi ndetse n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge. Turi kugenda tugira amakimbirane mu miryango, turi kugenda tubona abasore basaza bakiri batoya, kandi wakurikirana ugasanga nta mpamvu yindi yabiteye, ni ugukoresha inzoga nyinshi ndetse n'ibiyobyabwenge. Turabakangurira rero mwe muri aha ngaha, ariko turabasaba gutanga ubu butumwa ko twirinda ubusinzi ndetse n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge. Ni umwanya kandi wo kubasaba kubahiriza gahunda za leta zitandukanye, zirimo by'umwihariko nk'urubyiruko. Murazi ko ari gahunda y'urubyiruko mu biruhuko. Turabasaba kugira ngo izo gahunda muzitabire. Ibi turimo tugarukaho byo kubakangurira kwirinda ubusinzi n'ibiyobyabwenge, hari ariko no kubatoza umuco n'indangagaciro nyarwanda. Indangagaciro nyarwanda mu rubyiruko ni kimwe twifuza ko nacyo tukitoza, hanyuma muri rya torero murimo mu tugari twanyu na site imwe muri buri murenge mukitabira. Ababyeyi bakangurira urubyiruko kwitabira iyo gahunda, ariko namwe urubyiruko mukayitabira kugira ngo bibafashe kumenya uburyo mwitwara, bibafashe kumenya kirazira ndetse n'ibyo mukwiye kuba mwitwararika mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Ni umwanya wo gukangurira ababyeyi. Turi mu kwezi kwa munani, ariko hasigaye iminsi mike abana bagasubira mu mashuri. Abo kwiyandikisha bazatangira mu mwaka wa mbere ntibandikishe, kugira ngo igihe cyo gutangira kizagere buri mwana afite aho aziga. Hari kandi no gushaka ibikoresho by'abana nabo bazakomeza, abanyeshuri bazatangira, ndetse na minerval. Ntabwo hasigaye igihe kinini, ngira ngo niba ari kinini ntabwo kirenze ukwezi. Ni byiza rero ko mubyitegura. Ikindi kandi murabona ko ikirere cyacu kirimo kiri kutuvurira, imvura yatangiye no kugwa. Turabasaba kwitabira imirimo y'ubuhinzi. Nimwitabire ubuhinzi, abagomba gutera imyaka, guhinga, gutera imyaka, mutangire muyitere ibirayi, ibigori, bityo bidufashe kuzagira umusaruro mwiza, bityo twe kuzicwa n'inzara. Ibyo byose ariko turanabasaba kwita ku mutekano. Muri bunyemerere ku kijyanye n'umutekano nze gusaba umuyobozi wa polisi hano mu karere kacu aze nawe agire icyo abaganiraho, ariko amakimbirane mu miryango turagira ngo rwose mugirire. Turafite urugomo ruturuka ku businzi nk'uko nabivuze, ariko ugasanga ibyo binatera amakimbirane mu miryango, bituma abana bata amashuri, bituma usanga tugira abana bafite igwingira, bitewe n'uko imiryango ntabwo yabashije kwita ku bana. Ibyo byose tugira. Reka rero twari umwanya munini, sabe nyakubahwa DPC aze nawe agire icyo agarukaho ku bijyanye n'umutekano, ariko muri ibyo byose mvuga, abantu twita ku isuku. Twita ku isuku aho dutuye, isuku aho dukorera, isuku ku myambaro, isuku mu mihanda, ikintu cyitwa uducupa, ikintu cyitwa amasashe, aho ukibonye hose gitoragure ugishyire aho cyagenewe. Birababaje kubona tukirangwa n'umwanda, ukagenda hirya no hino ukabona umwanda urimo wigaragaza. Ntabwo bikwiriye. Ikintu cyitwa isuku rwose tugikangukire, bityo bidufashe kugira ubuzima bwiza, kuko ibyo nabyo biri mu bitera ibibazo bitandukanye. Nyakubahwa DPC, munyemerere muze mugire ubutumwa mugeza ku baturage bitabiriye uyu munsi. Murakoze cyane. Muraho neza. Tugire umutekano. Numvise bivugwa n'abayobozi gusa, kandi umutekano ni uwacu twese. Tugire umutekano, buri wese ijisho rya mugenzi we, dukumira icyaha kitaraba, dutangira amakuru ku gihe kandi aho. Nitwa Sinasi Rudega Tigifurugabo, umuyobozi wa polisi mu karere ka Musanze, nk'uko nyakubahwa meya yarabivuze. Hanyuma uyu mugoroba ni umugoroba mwiza, ni umugoroba dushoboye kubona abantu b'ibyiciro bitandukanye. Ni muri urwo rwego dushimira ubuyobozi bw'akarere bwateguye iyi gahunda, ndetse bukabifashwamo n'ubuyobozi bw'iyi mirenge yombi, waba Gataraga na Busogo. Rwose nagira ngo mumfashe maze nshimire ubuyobozi mbere y'uko ntanga message. Ntabwo ntinda rero, ngira ngo ahari nk'uko nyakubahwa meya yari amaze kubibabwira, ibi byose, uyu munezero, imiyoborere myiza, iterambere, kwiga neza, guhinga tukeza, ibi byose ni uko dufite umutekano. Bivuze yuko umutekano ni inkingi ya mwamba muri gahunda zose z'umuturage, ari nayo mpamvu tuvuga ngo tugire umutekano, kuko dufite umutekano dufite byose. Kandi kugira ngo tugere ku mutekano ni uruhare rwa buri wese wicaye aha, yaba umuto, yaba umukuru, yaba mu nzego z'umutekano, yaba umuturage. Ari nayo mpamvu usaba yuko buri wese iyo nkingi ya mwamba yo kugira umutekano usesuye, umudendezo mu baturage usesuye, buri wese abigire ibye. Aha rero muri uyu murenge wa Gataraga na Busogo, cyane cyane ko mvuge Gataraga, umutekano rwose urahari pe, nk'uko mu gihugu hose umutekano uhari, ariko hari umudendezo muke w'abaturage kubera ibiyobyabwenge, kubera inzoga z'inkorano zituruka muri vunga, zikorwa mu bintu bibangiriza ubuzima, bityo bikavamo ingaruka z'impfu za hato na hato, kubera yuko iyo mwanyweye ibiyobyabwenge muragenda mukarwana, mugakora urugomo ruvamo impfu za hato na hato, ruvamo kwigomeka ku buyobozi. Kugira ngo ibyo dufite ubuhamya bw'aho abaturage bikora bagashaka kurwanya ubuyobozi buri muri gahunda z'akazi bashinzwe. Aha dufite ingero zifatika. Ibyo byose rero ujya gukurikirana ugasanga ibyinshi biraturuka ku bateza umutekano muke cyangwa urwo rugomo ruturuka ku biyobyabwenge, inzoga z'inkorano. Hariya ngo bazita gute? Gataraga avuga iki? Avuga cyane ngo ngwino umukobwa mwiza, ngwino, nta kibazo hano, ngwino. Azita, hari izo bita ngo akamashu, hari izo bita nzogejo, Hari izo bita muhanyina, hari izo bita ngo? Eh? Hari izo bita mumanurajipo, hari izo bita mumitwe. Nagira ngo mbabwire, reka twumvikane, nagira ngo mbabwire yuko ibi bintu byiza dufite, siporo, murabizi yuko siporo ni ubuzima rwose. Ubu tuba twubatse ubuzima, ariko iyo uvuye hano wamaze gukora siporo, umubiri wagiye wabaye neza, wagera hirya ukongera ukagenda ugashyiramo muri, mu by'ukuri utibaza ngo uba wubaka ubuzima, ahubwo uba bwiza. Nagira ngo rero rwose ibyo tubyumve, kandi nk'abantu dufatanyije gusigasira umutekano, tugerageze kurwanya izo nzoga z'inkorano. Icya kabiri ntabura kuvuga, cyane cyane muri Gataraga na Shingiro, nubwo wenda batari hano ariko ni abaturanyi, rwose hari ikibazo cy'urumogi, urumogi ruturuka hakurya hano mu baturanyi. Twabasabaga rero rwose yuko ni ikiyobyabwenge gituma habaho abantu, aho kugira ngo bajye mu mirimo ibateza imbere, ahubwo abantu bakirirwa bakora urugomo kubera ibiyobyabwenge. Niyo mpamvu twasabaga yuko rwose, dushingiye ku miyoborere myiza y'ubuyobozi bwacu iteza abaturage imbere, ishyira umuturage ku isonga, twagira ngo rwose natwe uruhare rwacu rw'umuturage kuba afite umutekano usesuye, umudendezo wuzuye, tubigiremo uruhare. Aha rero tuzabikora gute? Icya mbere ni uko ubanza kumva yuko ari uruhare rwawe kugira ngo tugire umutekano usesuye. Icya kabiri ni uko tugomba kumva yuko tugomba kugira uruhare mu gucunga umutekano, twitabira amarondo. Twitabira amarondo, ibyo bizaca ubujura bw'amatungo, ibyo bizaca kubomora amazu, bityo bitume icyo umuntu yagerageje gukora gishobora kuba gicungiwe umutekano neza. Icya kabiri ni uko tugomba gutanga amakuru y'ukuri ku gihe, nk'uko twabivuze. Gutangira amakuru ku gihe, ibyo ngibyo ntekereza yuko buri wese agize uruhare rwo gutanga amakuru y'icyo abona kigiye guteza umudendezo muke mu baturage, ntekereza yuko twakumira icyaha kitaraba. Nkaba rero nagira ngo mbashimire kubera yuko mwagerageje kwitabira, ariko dukomeze tubyitabire mu kwicungira umutekano, bityo tugire umudendezo mu iterambere dushyize imbere. Murakoze, nyakubahwa meya, murakoze, ndabashimiye. Mufashe dushimire DPC ubutumwa bwiza atugejejeho.